Hello, mumeze mute? Murakomeye? Mumeze neza? Umva, Noheli nziza kuri mwese mwese. Umva, n'umwaka mushya muhire mbere y'igihe, nubwo uri hafi kugera nyine, umwaka mushya muhire. So uyu munsi rero ni Noheli, sibyo? Amakado mwayabonye cyangwa ni ibintu byanyu? Ubwo rero njyewe kado ngiye kubaha, tugiye gutemberana mu mujyi witwa Nîmes, turebe se kuri Noheli haba habarinze, se abantu bose baba bari mu nzu, se mwebwe ahantu mutuye we Noheli biba bimeze bite? Reka dufate imodoka tugende, sibyo? Turagera nayo mbereke ukuntu hameze, turebe niba koko abantu bose biriwe mu rugo, biriwe mu nzu, bimeze bite, sibyo? Ubwo rero turagiye. Se, muri kumbona? Izuba is giving, kumva. Ubwo rero ngiye gutwara, ningera hafi ya Nîmes ndahita mbereka neza ukuntu Nîmes imeze, sibyo? Ubu ngubu ndacyari mu nzira, so see you in a few, kuko nta gihe kinini cyane kirimo. Mundebere, nta muntu, nta n'inyoni itamba. Si hari vide vide, ariko reka turaza kureba niba na Nîmes muri centre ari gutya haraba hameze, sibyo? Okay, reka nihute rero mwana, ntabwo naba concentré ndi no kuvloginga. Mugende muri kureba iryo, murebewe hano mu mbeho ibiti bishiraho amababi, mu zuba bikongera bikagarura amababi. Byarantangaje, njye nari nzi ko bwo mu mbeho byari kuzajya bimera amababi akagumaho, mu zuba amababi agashiraho. None hano c'est le contraire, mu mbeho amababi ashiraho, mu zuba amababi araza akongera agashibuka kwa. Umva, twagiye, tugeze muri moitié y'urugendo, tugiye kugerayo ni mu minota 40. Murebe hano imbere ukuntu ari heza. Yeee, niba ari umuceri, niba ari ingano, ntabwo mba nzi ngo bahinze ibiki. Umva, dore tugeze muri Nîmes centre rero, hano twinjiye muri Nîmes. Urumva, ubwo rero be ready with me, tujye kurya Noheli. Hano Nîmes ukuntu ari heza, bereka ahantu hirya. Dans 300 mètres, au rond-point, prenez la deuxième sortie sur boulevard Pasteur Marc Bugner. 400 mètres, au rond-point, prenez la première sortie en direction de Garon. Première sortie. Je comprends rien. Dore Nîmes métropole. Prenez la première sortie en direction de Garon. Nahabonye Nîmes métropole. Sinaba ngo nabazanye ahatariho. Dore aha hose mundebere, mumbwire, dore na sitasiyo ya esanse iri vide. Mbega nta kintu kirenze. Nîmes rero, abantu batahazi, ni umujyi uba muri sud ya France, wegeranye na Montpellier, wegeranye na Montpellier, Marseille, mbese ni muri ibyo bice byo muri sud y'Ubufaransa. Direction de Saint-Césaire. Do hano muri kureba bari abantu ni kuri gare, ubundi haba hari gucaracara, ego, abantu bari guca hano, abandi bari guca hariya, ariko do umwe umwe. Yewe, ni Noheli kabisa, harashyushye, abantu baryohewe mu rugo. Hano hasi ni parikingi. Umva, tugiye, ngiye kubajyana hariya. Kuri iriya monument urabona ko abantu noneho batangiye kuza, ibintu ni sawa cyane. Bajyanye hariya, urumva hano noneho ni centre ya Nîmes. Normalement haba hari abantu benshi cyane, ariko ubu ngubu urabona barahari, ariko ntabwo ari benshi. This is me, uyu nguyu muri kubona hano ni njye. So dore ndabona hari ama activités ya Noheli, ngariya ngiriya manège imwe ngizi, dore izi zose ni activités, turabibona. Yap, aya ma activités aba ari sawa cyane. Dore ino monument rero, normalement hano haba hari amazi ari gufloatinga muri ibi bintu, mu minwa y'ibi bintu, none barayafunze. I don't know why, ariko nyine ngaha Nîmes, iyi ni centre. Iyo habaye hano bagira indogobe nyinshi, barabipresenta ugasanga ziri kurushanwa hano muri iki kibuga. Iki kino ni hanini, nuko ndi kugira ngo mbereke ziriya activités zose, ndaza kuzigeraho neza buri imwe imwe. Dore hariya imbere hari manège, banza ndanayijyamo mbababwire, harimo ibintu shahu ntinya, amasensations fortes ndayatinya cyane, ntabwo ndi huge fan, ariko ndabikunda nyine. Iyo maze kubikora ndavuga ati ndashoboye, ese bundi sinabishobora kandi natinye nashize. Mba mbabwire, hari izuba uyu munsi, mbese Noheli ni akazuba, ni amahoro, hari akazuba karyoshye karyoshye. Umva hano imbere, gukota biraryoshye, umva biraryoshye se, biraryoshye sana. Muri kubibona, muri kumbona none nambaye like this se, muri kubibona bisido, inkweto ba ikanzu y'umupira, ibyo ngibyo nambaye. Dore ngaho le taureau DG Jalava R. Nicolas, inauguré par Jean-Paul Fournier, maire de Nîmes, le 13 septembre 2018. Ibaze. Iki kintu ni kinini, my dear. Do. Kankibereke mu isura. Do. Ibi byose ni ibikinisho by'abana, ewana. Do. Do. Dore umuhungu wanjye nguyu. Dore nguyu nawe ashaka kujyamo hano. Reka ndebe ko ari bujyemo. Niba atari butinye simbizi. Umva ibintu ni sawa cyane hano Noheli, noneho abantu batangiye gusohoka, hano hari ama activités y'abana. Reka twinjizemo uyu muhungu wacu turebe ko biravamo. Umva hano ngiye kujyamo noneho, twishyuye ngiye kukijyamo, dutegereje ko ino tour irangira, ubundi leta nkijyamo, cyo kigenda buhoro. Tujyane, ndaza kwereka umujyi ukuntu uraba umeze. Max, viens. Umuhungu wanjye aba agiye. Dore cyo ni gutya. Bakaba baragiye. Umva, ni ubwa mbere naba ngiye muri iki kintu bwa mbere, ariko ubwo nyine ndababwira ukuntu kimeze to. Hari igipfuye turi aha. Dore tuno tuzu ni utwa Marché de Noël, abacuruzamo ibintu nka biriya nyine. Et voilà. Umva dore. Kuri mwese hambereke rero hahandi haba nababwiye ngo hari kugenda hitransforma amabara. Do amazi avamo hano hamaze bahakije. Sasa mu kanya murebe haraza guhindura ibara hake. Wenda ubu ni icyatsi, sinzi ibara riri bukurikireho, ariko harahinduka, harahinduka, hagenda hahinduka, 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 ibara rigenda rihinduka. Do mwabibonye, kibaye dark, kibaye a little bit dark. Tugiye kubona ko irindi bara naryo mu kanya rirongera ryaka, ariko j'aime beaucoup. Ubu rero ni saa 1, ariko dore ukuntu habona kubera déco ya. Yep, mbere kuri iki gice cya ruguru do do hamaze guhinduka ubururu. Mwabibonye, umwanya mpindukiye gusa hahindutse ubururu. So Noheli kabisa, mugire Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Rero burije, umuhungu wanjye arananiwe kandi yakoze, yambaye umwanya, yihanganye. So tuzasubire muri video y'ubutaha. Ntimwibagirwe gukora subscribe, like, share and comment. I love you so much. Bye bye bye. Kumva ntabareka.